Yesu nashimwe cyane. Imana duhana umugisha kandi Imana ihabwe icyubahiro. Mu Kinyarwanda bajya baca umugani ngo gukira ngo byibagiza gukinga. Wakwibaza ati se ninde byibagije gukinga kandi yakize? Mu minsi yashije nabonye umugabo mwiza munini cyane w'inzobe witwa Donald Trump. Rwose pe yaragiye arazenguruka Amerika yose aravuga ati nyaboneka muzangirira icyizere mu ntore. Ndamutse ntambutse mwaya matora nazabakorera ibintu byiza cyane, ndetse nazabereka agaciro k'ikibyo mwankoreye. Buke mu gitondo Donald Trump amaze gutambuka, ahubwo naho baririraga arafunga. Ibyo ngibyo ni imirimo y'abantu. Abantu barahemuka ariko Imana ntabwo igihemuka. Nge rero Imana yanzanye uyu munsi imbere zawe ndi umuhanuzi, kandi umuhanuzi ugiye guhanura ku buzima bwawe. Dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice kimwe umurongo waho wa 10. Dusome igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice kimwe umurongo waho wa 10. Haranditswe ngo dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubaka no gutera imbuto. Imana ishimwe cyane. Iyi mirimo yose dukora tukiri mu isi ni izaduherekeza, yaba mibi yaba myiza ni izaduherekeza. Umunsi Imana yabwiraga Yeremiya aya magambo, Yeremiya yari afite ubwoba, kuko Yeremiya yahamagawe mu bihe bidasanzwe. Yari afite ubwoba bwo guhanurira abakomeye, yari afite ubwoba bwo guhanurira abantu b'ikirenga, ariko Imana iramubwira ati komera shukama, njyewe Yeremiya naragutoranyije mwana wanjye. Haleluya. Nagutoranyirije kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga, abami n'abatware. Haleluya. Kurandura ndetse no gutera, kubika ndetse haleluya no gutera imbuto. Imana itugirire neza cyane. Birashoboka ko nawe mu buzima bwawe hari abantu bagiye bakwihakana, kubera warwaye, kubera wakennye, kubera wavuye mu kazi, kubera utaratera imbere ngo ugere ku rwego rwabo, kubera ko udafite amafaranga nabo. Ndagira ngo nkubwire ngo humura. Yeremiya 3:3 umurongo wa 3 haranditswe ngo ntabaza ndagutabara maze nkwereka ibikomeye haleluya biruhije utamenya. Imana ikwiyereke, Imana iguhishurire, Imana igukingurire, Imana ikurasire, Imana igutunganyiriza amarembo, Imana igutunganyiriza inzira. Imana lebone tokide sesanko etotai. Nibyo mu bantu bose bamwiringiye, ndavuga Yesu Kristo, nta numwe yirengagije, nta numwe yakojeje isoni. Mu bantu bose bagendanye n'Imana, nta numwe yatereranye. Haleluya. Aburahamu Imana yaramubwiye ngo haguruka nzagendana nawe, uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe haleluya vuga ngo muri njye, muri wowe nimwe imiryango 12 izacira imanza izaturuka. Imana ishimwe cyane. Kandi uko ngukurira ngo nta rubyaro ufite, reba ziriya nyenyeri arazireba, imumanura ngo kumuseya ati reba uriya mucanga ubona ku nyanja urabona, ati uko utashobora kuba uko nguko nyine niko n'urubyaro rwawe ruzagira ute ruzangana. Ongera ugira imbaraga, ongera wizere. Nubwo byari byakuraniye haracyari Imana, nubwo byari byanze haracyari ubutabazi bw'ijuru, nubwo byari bicitse intege Yesu abasha kubikomeza. Haleluya. Nta burwayi urwaye Imana itakiza, nta rugamba uri kurwana Imana itarangiza ikarunesha, kandi nta byakugoye Imana itahereza ihumure. Imana itugirire neza cyane. Murakoze, reka dusengane Imana, ubwire imbaraga z'Imana zongere zikuzeho mu bihe nk'ibi ngibi. Mana data nyiribihe, wera wa Isiraheli, turagushimye kuri mwiza kandi ushoboye byose. Amahoro n'imigisha ugenera abagukunda ikomeze ituzeho. Mana hari abatwihakanye bitewe n'impamvu, ibibazo, bukene, kwirukanwa mu kazi, gutandukana nabo twashakanye nabo, abagore abagabo. Mana kubera gutsindwa ku mashuri, kunanirwa,
ibyo byose uturengere utugirire neza. Reka ubutabazi bwawe, reka imigisha yawe, reka gukorwaho n'imbaraga z'ijuru, ibyo bize bituganze kandi bituzeho. Urukundo rwawe rudutwikire, amasezerano yakomeza abane natwe. Dusabye bike ngo byinshi biduhane n'abakwizera, mu izina ryawe Yesu, amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane, Imana ikomeze ibane namwe. Mubwire ngo shalom, shalom, shalom.